Ugashaka guseka ubutaruka. Andika Rwanda Arusha Comedy, umwami wa comedy, Talent TV. Ubuzima buriya ni gutoma amamega ashira uhamara, uraseka ugatembaga. Rwanda Arusha Comedy yigira inshuti magara. Kora subscribe, isohotse yose ikugeho mu masegonda, ikugeho mu masegonda. Ubuzima buriya ni butoma amamega ashira uhamara, uraseka buseko butanu. Andika Rwanda Arusha Comedy, umwami wa comedy, Talent TV. Ubuzima buriya ni butoma amamega ashira uhamara. Mana yanjye, Mana yanjye, ibigwari byanjye urabijyanyemo. Aya none nabishaka nanjye wari ndabyitije. Rahira, rahira nimba utabihishe. Eh, wakufurika wewe. Rahira, rahira mwana, murakureba mwa bantu mwe, murakureba ajyaniye ibigori bampereza, bampereza, bampereza wa muntu. Ntabyo mfite. Kanze mama se. Cyangwa niba uriya ubifite. Tatu nzanye ukago. Bari hano ntiwagira mama. Ibyo ni ibiki bibaga biri mu mazuru, wagira muri gupfunira abantu nk'ibimwira nk'ibyenda? Ni ubwanwa gacuzwa. Ubwanwa si busa umweru? Eh, none ntabwo nsaze. Usaze se uriye ikirema wigezaga ku cyo wakirema? Eh. Webya by'isagira n'iby'ingagi cyangwa n'ibigori byanjye wabijyanye. Bitajana indera. Ko kimeze nta bigori banjye kino kijama cyaguhaye. Oh, ntabyo. Jyana turebe muri ibyo bikoti. Aho nshaka. None si ibi bijyanye ndi kubona biri gutaruka? Ibihe? Ibi. Binyereke. Ahubwo biranzaho ahibwa mama. Hari ibiri kundumiramo. Yego rero. Igendere ntacyo, ariko jawe dore ingofero yanjye barayijanye, mbese intore muzafatwa yuko muri ibisambo. Ngiye kuja kubarega kwa mudugudu kanze njyewe cyangwa jana wowe bijanye. Ntabyo njyanye. Cyangwa uwo bize mwese izo mbwiri zimeze gutyo wagira n'iz'ikigori. Nta n'izanjye azawe. Wagegera karindagira. Maze wowe shaje ingofero. Ibyo bisambo. Nenda gupfa. Wenda gupfishwa n'iki? N'uburwayi. Bumeze ute? Ntabumenye. None se papa ugiye gupfa, amafaranga yo kuri isoko tuzagabona gute? Uherezwa no gupfa, uherezwa n'amafaranga kari kuri soko mbe gupfa. Ariko papa waziragira ubwenge, ubwo nupfa ko nzaba niturize ndi kwirira amafaranga gawe wakoko wakemera ugapfa koko? Eh, gacuho aho kubwira ngo nzane kwa muganga uri kuvuga ngo mpfe. None se twagenda kwa muganga? None twagenda. Haguruka tukujana, njyewe ndakujana. Igisaza kizima kikagwarira mu nzu kitanavuze. Ko kimeze. Warushye. Arutse wagisaza cyangwa wapfa. Mwahamagarire muganga hano. Ahantu kwa muganga mwaba mundangiye hano hafi. Muga hano haba hari muganga. Kanze nurira hano nkuzanire utuzi, si ngo wihangane. Muraho cyane. Mwandangira kwa muganga. Kwa muganga ni Ni hano. Muga none kuko mfite akabazo gato waza ukakamfasha. Ariko muga mwaje muravugisha n'ukuri. Genda umuzane ariko. Mwaje muravugisha ukuri. Umurwayi, dore umurwayi hariya. Ubwo aragera ino gute? Mwaje muravugisha ukuri. Icyo muba mwabwiye ngo ni ukwandika, muri kwandika ubusa. Uyu murwayi wanjye rwose yari yarwaye, akongera yenda gupfa. Ujya tumuhereza amata. Muga ibyo ni ibyo ugiye kumutera. Muga, muga ibyo ni ibiki? Uri mu rushinge. Muga urwo ni urushinge. Uri mu rushinge. Uvuga nk'ubwo umutima ubuhe bwoko? Mbona ari urwaye umutima. Urwaye umutima? None se wamutera urushinge? Namuteye byanjye. Papa uri kubabara? None se kari kubyanga ari kubabara? Ubwo ntakibazo arakira mu kanya. Arakira se? Papa, papa uri kumva arakira? None katarakira? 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 Mu kanya arakira ntabwo. Katarakira? Arakira. Arakira. We. Ariko mu giti rebera ubundi muzima. Papa umujyanye kwa muganga. Nuko amaze kumujyana kwa muganga. None dore ibyabaye. Ni muganga sinzi ibintu ari kumutera. Papa gata. Habaye ikizi binyereka. Ari kuza akamufata akamupfurigita ibintu sinzi wagira sinzi ubwoko. Akamupfurigita do reba bino bisaba akamupfurigita. Weho wakoze icyaha, genda genda genda. Muganga mujyane kwa muganga. Papa ntabwo ngiye kwisubirira mu rugo. Nushaka uzapfa. Gupfa nzirira amafaranga yose yawe. Umujyane neza. Mariya Yiyurize. Ko giti mwazamo naradufasha. Reba umurwayi ararwaye nta no kudufasha. Nzaza nje gushimika nze papa ngende nanjye nje kureba abana banje nta kundi. None siko nta kundi byagenda. Ariko nyine nawe shaka uburyo wapfa nyine ugapfa ukava mu nzira tukirira amafaranga ko kuri soko. Tugacuruzwa wacana we. Ariko papa wapfa ubundi. Ngaho no kuhereke wacana. Impfe utagezeho ubuzima bwanjye. Aho kugira ngo ngize ubuzima bwanjye uri gusa. Uri kuvuga abandi uza kuri sako wacana. Kabaho. Oya papa. Nuyo wapfa nzanakwica wagapfa udashimye.